Ni ikiganza cy'Imana cyabikora. Fatuma. Are you sure? Aha rero ntabwo tugomba kubabohora bakagenda. Komande imeze ite? Ahangaha ari kuri Tomato TV Rwanda, bari kotsa inkoko. Eh? Izi nkoko ko ziryoshye mwa! Hindura, hindura turebe. Ayo data we, how many chicken you? My God! Kutahindura mwa! Ya nkoko yacu imaze kugira kwa kundi mwabonye muri video yabanje, twari turi kuyikora gutya, uri kuyibona neza. Tugiye kuziguha. Ni ukuri. Hindura, hindura turebe. Ah, amazi yuzuye akanwa. Rameshe. Oh my God! Ariko ni umuriro mwinshi cyangwa? Nta muriro mwinshi urimo. Oya, nyine yafashe irangi. Ah, nka data! Turayikunda, nanjye ndayikunda. Kora subscribe, kora subscribe nimba ukunda Tomato TV. Umva se. Baretse kwangura icupa. Riri he? Ni ukuri kw'Imana. Icupa yaguze se ko ntabwo ndi kubona? Baretse. Yariguze, ariko noneho ubu nari nuko ndi Aha ni muri kubona. Inside Hotel Life kuri Tomato TV. Twagiye mu gikoni cyo kuri Martin Expert Home Hotel, ni Gisenyi. Murakaza neza.